Shoti mukundwa reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza cyane. Isagonda zacu tugarutsemo zo kugeza amakuru agiye atandukanye abavugwa mu rasazo bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko twabyemeje umunsi ku munsi isaha ku isaha inambara mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo iba iri kujya mbere hagati y'umutwa M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC ubizi isaha M23 izindukiye mu mirwano iteye ubwoba dore ko yagabweho ibitero n'ingabo za FARDC mu gitondo ku isaha y'isambiri n'igice nibwo inambara tangiye byose tugiye kuba twabigaruka gatanu ku kandi gusa n'ubundi niba ari ubwa mbere ugiye kubana natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo dukomeza kubana mu makuru agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse n'avugwa hanze yose muri iyi minsi tugiye kwibanda mu rasazo bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ahari kuba intambara iteye ubwoba ni page rutura turambuye za diplomasi ndetse na politike ni intambara ihanganyishije umutwa M23 ndetse n'igisirikare cya Kongo ndongeye gusuhuza ari nako mwifuriza kugira icyumweru cyiza kuri wagiye gusenga nawe utagiyeyo ukomeze kugubwa neza ndetse n'ibyo urimo biguhire reka twinjire muri aya makuru akomeye cyane ni page rutura turambuye ni page ikomeye cyane imirwano n'ubundi iri kubera mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho igisirikare cya Kongo Special Force ku mugoroba washize mu ijoro ryakeye intambara yari iteye ubwoba aho Special Force y'igisirikare cya Kongo yarashweho abenshi bakitaba Imana abandi bakaza kurokoka ariko bacikishijwe n'amaguru modoka bimwe birafatirwa bigera mu 15 ibindi bimwe biratwikwa hafatwa abasirikare benshi hafatwa intwaro zitandukanye ndetse n'amasasu M23 igiye kujya ikoresha bya bifaru rero FARDC yajyaga yirata ije gutwika M23 nayo yaje kuba yagera gutya irabyigarurira mu ijoro rya kera katurebere hamwe rero muri iki gitondo n'ubundi dore ko ingabo za Kongo zibyutse zi aba igitero kuri uyu mutwa M23 ahazwi nka kinyandonyi niho intambara iri kubera kugezana n'aka kanya intambara iracyakomeje hariya muri kinyandonyi igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'inyeshyamba bafatanyije mu gitondo cyo kuri iki cyumweru itariki 22 ukwakira zagabye igitero ku nyeshyamba za M23 muri kinyandonyi nyuma yaho izi zigaruriye umujyi wa Kicanga kuri uyu wa gatandatu ushize ni ijoro rya kenondi aho haje no kwitabazwa Special Force y'igisirikare cya FARDC ariko nayo ikaza kuba impfabusa nk'uko umuvugizi wa M23 Rolls Kanyoka yabitangaje abinyujije kuri Twitter ngo ingabo za guverinoma FDRL FARDC abacancuri n'inyeshyamba za Wazalendo zateye kinyandonyi guhera saa mbiri z'igitondo yakomeje agira ati M23 iri kwirwanaho kinyamwuga kandi irarinda abaturage b'abasivile bibasiwe urugamba rurakomeje ubu ngubu turacyahangana nuko tugomba gusubiza inyuma kandi tukica n'abatari bake babarizwa muri FDRL ndetse n'iki gisirikare cya Kongo cyatugabyeho ibitero iyi mirwano iravugwa mu gihe kuri uyu wa gatandatu ushize umutwa wa M23 wigaruriye umujyi wa Kicanga muri teritwari ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru ho mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo intambara rero ikomeje kujya mbere hari mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo natwe rero nk'uko twabyemeje umunsi ku munsi isaha ku isaha turajya tukugezaho uko bimeze dore ko dufite abanyamakuru bacu batubereye muri kiriya gihugu cya Kongo umunsi ku munsi isaha ku isaha amakuru yose gatanu ku kandi turajya tuyakugezaho hano kuri Radio TV Show ariko niba utarakanda subscribe ndagusaba gukanda kuri subscribe kuko intambara mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irakomeje natwe rero isaha n'isaha turajya tukugeza amakuru agiye atandukanye ibiri kubera hari mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo mu burasirazuba bwacyo igoma kugira ngo nawe uziko babasha kubimenya rero niba ari ubwa mbere n'ubundi ubanye natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubona amakuru agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse n'avugwa hanze yarwo gire byiza rero nikomeze kubana nawe Astra Vista ciao ciao.
Okay, nshuti mukundwa reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza cyane nizaganda zacu tugarutse muzo kukugeza amakuru agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse navugwa hanze cyane muri iminsi tugiye kwibanda mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari intambara iteye ubwoba ihanganishije umutwa M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC umutwa FDRL mayemanyatura ndetse n'abacancu babagina groupe bagira mu 2000 baguzwe mu gihugu cy'Uburusiya intambara barayo ikomeje kujya mbere dore ko kuri uyu munsi none mu ijoro ryakeye intambara raye ibaye yariteye ubwoba hagati y'umutwa M23 ndetse n'igisirikare cya Congo noneho kuri uyu munsi none ntago bari abasirikare basanzwe ba Congo cyari bari abasirikare ba Special Force b'igisirikare cya FRDC ariko baje gukubitwa karahava basubira inyuma biruka cyane dore ko ari intambara riteye ubwoba ni intambara habayemo gutwikwa k'ibimodoka bya FRDC ariko Special Force igisirikare cya Congo aricyo FRDC yaje yitwaje ibitwaro kirimbuza ariko yaje kuba yatwikwa ku buryo bukomeye cyane dore ko ari amakuru yakomeje kugenda atungura abatari bake bibaza niba icyari igisirikare cy'umwuga cyangwa se ari Special Force yari yaje ku rugamba bibaza niba ari abantu batoraguye mu muhanda birabacanga rero kambanze mashyiremo ubu buhamya bw'abaturage twagerageje kuvugisha bakatira icyo batubwira kugira ngo nawe ukomeze kubisobanukirwa byishkurushaho hano amahirwe mfite nuko ngeze isake wa muhungu wese ko ibintu bihindukaga intambara ko ari nk'akabumba tuvuye ruje beshi gicanga imaze kuvamo na burungu byose mu venture imaze kubifata abasirikare birutse abo bahibu ngo baraje abo basirikare amoko gose ewane kwa turi kubisikana byumve nyine gucyo ko tugeze hano isake ariko ni gucyo bimeze n'ubu ngubu bene bungura gicanga bayirimo ni nani ni burungu twumiwe mu bambiro se ko bivugwa ko naho hari ibitero bikomeye cyane aho bimeze bite gira ibyo wadusobanurira muri make mu bambiro na heje buri abantu hano bantu bakingaga se buri barakingura saa 10 n'ibyo ewe natari basi mewe mwe hivi wa ariko ja ewe ibintu nkuboneyeho ariko ibibazo beko mana yanjye ewe iyi Congo ewe cya iki nari igihugu pe nzanye abazoda barashwe mu mitwe aba blesse ewa ngo nabahibo bari kujya baragwana n'injoro da bagenguye nyine wumve ko bagenguye izasarambwe zasaze pe nkuko umaze kubyumvira uwo ni umuturage n'ubundi waduherezaga amakuru uherereye mu gihugu cy'abaturanyi cya Congo aho intambara yari iri kuba hari haje n'ubundi Special Force y'igisirikare cya FRDC yaryoherejwe na Perezida Antoine Félix Tshisekedi kugira ngo bajye guhagarika umutwa M23 intare zasarambwe ariko nkuko umaze kuba wabyumvira zasaze ziri gukora ibitangaza